Ko ninde wawe ko ari umwana wo muri city uzaza kurongora ibihomora by'i Kigali? Ninde mwana wo muri city uzaza kurongora icyondo abona sima? Ayisha we, Ayisha nambabaje we. Eh? Ayisha yipanze akazi kadashoboka. Umuntu aragiye ariga, agiye mu kigo cya gisirikare ariga, aragarutse, anafashe umwanya we, agiye mu ikosi, wowe uri muri make up, uri mu Sasa gusimbuka usigara usenda ibirenge, tereza gutambike mutini utembagara nk'umutubuzo wo mutini zabasaye mu itara ry'umuriro wagasiwe. Gasingiza sobuko kwa kwa umukobwa wagakoye wakawa. Ikabona kakaba wikakazwe ngo ntakangwa kakakakuti kakaze ikandire kamari umukonyi na wakarito. Ikarito na toto yubakitiye mu ntambara y'ubutita itabi wakarito. Kwambara kositimu ukava mu rugo wambaye kositimu neza, wabifunze neza, ubona ko wambaye igikapu, warangiza ukagenda udafunze inkweto, inkweto zikagera narafite. Oya, nta kibazo, wibigiraho ikibazo byose birakureba. Bareba. Oya, wewe reba. Agomba kwibaza kuko atazi impamvu. Wewe reba ibyo turi gukora, uvuga ati ibiki? Nabyo birimo hano turi kubikora. Ni ubwa mbere yabona umuntu ukunze kositimu gutyo, iyi niyo yawe bajenerali umugani, inkweto ugasanga ni iz'abakangurambaga. Wowe bitewe n'iki? Mbabarira. God have mercy. Cyane rwose. Ese amabanga ubu muri make ufite? Yala uziko bikaze. Muremo si. Ntusuzume, biragenda bituje hano gukora iki? Nta soni. Urarumva wumva ko amatanga bakugenza imyaka 18 nkaba ntore ubu. Icyambere, uwo muntu reka kumuhishira, muvuge mu Mbona igihe yacu cyangwa ajye mwivugira. Mwivugiye nta kibazo. Yewe, iyo video nayoherejwe n'abantu, ikiganiro cyakozwe na Yago agikoresha uwo bita ngo rifata ku mavuta. Uwo nguwo ufata ku mavuta we yitwa nafata ku mavuta, ariko afite umwera muri urabona uriya uretse ko afite n'icyangiro. Umuntu agira gute commentaire 500 zimutuka zose? Umuntu ariko uzi kugira icyangiro, kiriya ni icyangiro. Buriya njya numva abarokore basenga bakavuga ngo: "Mana mpa igikundiro, Mana mpa kumva, Mana mpa gukomera, Mana mpa ubwenge, Mana mpa gusobanuka." Uzi ko uriya muntu adafite ibyo byose abarokore basengera? Kwizera ntabwo nzongera kwiba. Yewe Kajimbe, ntabwo nzongera kwiba. Kwizera ntabwo nzongera kwiba. Yewe Kajimbe, ntabwo nzongera kwiba. Mbona igihe yacu Kajimbe, ntabwo nzongera kwiba. Kwizera ntabwo nzongera. Yewe Kajimbe, ntabwo nzongera kwiba. Yewe Kwizera ntabwo nzongera kwiba. Yewe Kajimbe, ntabwo nzongera kwiba. Yewe Kwizera ntabwo nzongera kwiba. Yewe Kajimbe, ntabwo nzongera kwiba. Yewe Kwizera ntabwo nzongera kwiba. Yewe Kajimbe, ntabwo nzongera kwiba. Yewe Kwizera ntabwo nzongera kwiba. Yewe Kajimbe, ntabwo nzongera kwiba. Yewe Kwizera ntabwo nzongera. Waje gukora iki hano? Waje? Naje. Naje gufotoza. Waje gufotoza ukaba uzanye amafaranga ze? Niba yamfotorera yiyongera. Bagufotorera amafaranga yiyongera? Bambwiye se ngo abicishamo mu Ushaka fotokopi y'ayo mafaranga, hanyuma se ujye ugendana fotokopi original usige mu rugo. Aho gukorwa nyine mu konti amafaranga. Ariko shahu mufite amaso meza, urabona ukuntu uri kuyatereka. Ubwa mbere wabwiye ngo pse sound nziza, none ugeze no ku mazi. None se ntabwo yareba wowe? Ntabwo nyareba kuko ntabwo nireba. Ntabwo ujya wireba muri mirror? Reba, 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 reba. Ah, I'm sorry, ntabwo nyine nari nzi icyabiteye, sibyo? I'm sorry, ntabwo nari nzi icyabiteye. Akambwira basi cyankunda cyangwa hari ibindi bindi ukubaza ngo cyankunda cyangwa ubwo nagukundaga n'ubwo wankundaga ntibyahuraga, yeah. Yesu umugisha. Turi abamama ba New Jerusalem, tuguhaye ikaze. Ubu lisite twari dufite nimba ari 50, ubu nyine nawe ubaye uba 61. Every birthday to you, every birthday to you, every birthday to you. Please, Teacher go out. Repeat. Please, Teacher go out. No, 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 no. I don't want peace. Jesus! Jesus is Lord! Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Yakagere karoti ashobora ko nanyishe no kuyikoresha. Jesus! Jesus! Uri umukire wowe? Uri umukire? None ni iwawe. Abatajya iwanjye bose ni abakire? Of course. Zefire warize se? Narize, nize kera ariko narize. Bimwe narabyibagiwe ariko bimwe ndacyabyibuka. Wize hese? Bo primaire nayize Irunyinya, ubwo ni muri Gisagara, ubu ni mu murenge wa Mukingo. Okay, noneho what is kissing? What is kissing? I kiss a woman, a baby. I kiss a woman, a baby. Akangubaze wo uturutse Ikibungo, nkaba ngiye kubereka ko mfite impano yo kuba nahindura umuntu karoti muri filime. Tuvuge ko ari mu gihe guhindura karoti. Waguhaye pasi zitaratugira karoti gushyire mu bikorwa impano yawe nk'uko i Nyamirambo yabigenje.